Imana nyiricyubahiro iguha umugisha, Imana igukingurire irembo ry'umugisha, igukingurire irembo ry'amagara mazima, igukingurire irembo ry'iterambere. Imana nyiricyubahiro, Imana nyir'ububasha ikugirire neza mu izina rya Yesu. Ibyo abantu bataguhaye Imana ibiguhe, aho abantu batakugejeje Imana ihakugeze, ibyo abantu batagukoreye Uwiteka Imana nyir'ibihe abigukorere mu izina rya Yesu. Imana ntireba nk'abantu, Imana nikora nk'abantu, Imana nivuga nk'abantu, Imana ikora nk'Imana. Tugendeye ku marangamutima y'abana b'abantu hari ibyo tutabona, ariko Imana nyir'ibihe kuko itareba nk'abantu ntikore nkabo, ibyo yagambiriye kugukorera ibigukorere mu izina rya Yesu. Imana ikwamurureho ingenzi, Imana ikwamurureho abakugendaho, Imana ikwamurureho abakugenza utabizi, Imana ikwamurureho abazima babi, Imana ikwamurureho abadayimoni, Imana ikwamurureho ikiguri cy'abazimu mu izina rya Uwite Bonesive. Imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwawe. Ijambo ry'Imana ririmo rirambwira mu Baroma ibice byaho 8:31, aravuga ngo niba Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu yabarinde, ngo itimanye umwana ikamutanga ku bwacu twese yawurite kumuduhana n'ibindi byose. Imana ikugirire neza muvandimwe, Imana iguha umugisha iguhaza uburame. Niba Imana ishobora byose iri mu ruhande rwawe, humura tekana, byashoboka. Ijambo riravuga ngo byashoboka ko wararurira ngo ariko bwacya impundu zikavuga. Ku ruhande rwawe hari impundu, ariko ku ruhande rw'abanzi hari amarira, kuko Imana ibusanyije amaboko y'ibitavuga Imana ku buzima bwawe. Imana igushyize mu mahoro, Imana ikugiriye neza, Imana ikurengeye ku manywa ya rukamba, abanzi babibona. Ibyo abantu bibwiraga ko bitakunda birakunze, ibyo abantu bibwiraga ko bidashoboka birashobotse, ibyo abantu bibwiraga ko bitazacamo biciyemo, kubera yuko ari Imana ibikoze atari abantu babikoze. Niba Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha yaba arinde. Shalom, shalom.